Je gukora iki ko nababujije kuja murangira mu rutoki ntari kumwe namwe? Nk'ubu wizanye ute? Igitoki nakiguze mbere, ninjye wiguriye igitoki mbere. Ukigurisha kabiri kubera iki? Kagurirwa irimbi karindagira. Ntabwo nshobora. Yewe, nta muntu wanguriye igitoki. Ndimo naje. kwihuta. Nyine nabiyamye kungira mu rutoki. Kwihuta, nshaka kujya mu kazi. Itonde. Mbega umusaza! Uwo nawe ntimumubwire ko ndi hano, mucece. Inaha ni njyewe ugiraga urutoki rwiza rw'ingaga aha. Hose ni ahawe? Ewe, dore kuva ijya hepfo ku mukoki hariya twahereye ni mu kwanje, ukarinda ugeze inaha tugeze. Irihe bangara muze? None se iki gitoki cyo cyambogoya ntago wakimpa? Iki ngiki se? Igitoki iki ngiki. Ha, have udatuma banyica. Iki cyaguzwe na bane. Iyo uzaza mbere niwe Ariko uzagira. ukimpaye naguha amafaranga kuko.